Ndi umukwe wa mabukwe, nkaba umugabo w'umugore wanjye. Urekera niba gukomera amashyi kubonye ikivu, abonye ikivu bari mushimire. Hanyuma rero hari ibintu byinshi wize mu rukundo rwawe na Aline, ariko n'iki giye kukubwira ucyongeremo. Uzazirikane ko inshuro ya mbere umugabo azamuye ukuboko agiye gukubita umugore ariyo nshuro ya nyuma aba yiswe umugabo. Uzakizirikane. Aline, wize byinshi, wongereho n'iki ngiye kukubwira. Umugabo ni umutware, akaba n'umutwe w'urugo. Iyo umugore ataye umugabo, aba ataye umutwe. Ntuzate umugabo. Irene, hari amategeko 10 y'abantu bashakanye, ariko ndakubwiramo ane aremereye kurusha ayandi. Itegeko rya mbere riravuga ngo uwo mwashakanye ni nk'ibati, iyo utarisakaye ngo rikomere urisanga ku muturanyi. Uzarisakaye rikomere. Itegeko rya kane riravuga ngo birabujijwe kurakarira rimwe umugore n'umugabo, keretse gusa inzu yanyu irimo gushya, ariko ntabyo nkwifurije. Itegeko rya gatandatu riravuga ngo iyo habayeho gukosa, uwakosherejwe niwe usaba imbabazi, kubera ko uwakosheje aba yamaze kuba nk'umusazi, kandi iyo umusazi ahuye n'umuntu muzima, ntabwo umusazi ariwe uhunga, ahubwo umuntu muzima ariwe uhunga umusazi. Itegeko rya 10 rikavuga ngo birabujijwe kujya mu buriri ukirakaye. Abanyarwanda bayiciriye umugani ngo iyo inama itagiriwe mu kirambi, abasangiye ikiryamo bacikirago, bashaka kurengura ko urugo rwubakwa no kuganira. Yagira ngo nkubwire ibintu bitatu abagore bakunda kurusha ibindi, uzabyitwararike, na kimwe banga uzakirire. Icya mbere, abagore bakunda kugishwa inama. Aline, uzamugisha inama. Icya kabiri, abagore bakunda inkuru. Niba nta mpano yo kuba inkuru wagiraga, uhereye none uyihingemo. Nugera ahantu hari inkuru ishushe, uhagarare uyitare neza witonze. Nugera mu rugo iba uhereye mu mizi. Inkuru zubaka urugo. Abagore bakunda inkuru. Abashakashatsi ngo basanze umugore bwira avuze amagambo 36,000, umugabo akavuga 15. Azasuhuza umukozi, aganire n'abaturanyi, akoresha 10,000, uzasanga andi yose agomba kuyabwira wowe. Niyo wataha unaniwe kajana, umugabo wese asigarana impano yo kwikiriza ngo umugore agakomeza akavuga bukamukera hakivuga. Abagore bakunda inkuru. Hanyuma icya gatatu, abagore bakunda abagabo. Irene, iyo umugore mwakundanye ntiyavuga amagambo abiri adashyizemo umugabo we, ariko iyo mwashwanye n'akabereye hirya arakavuga. Ntuzashwane n'umugore. Umugore gira ahantu imodoka yarenze umuhanda, imashini izanira ati wahageze umugabo wanjye, akabereka nkaho uri kureka idawuni. Abagore bakunda abagabo. Hanyuma icyo abagore banga ni kimwe, banga guharikwa. Ntuzaharika Aline. Aline, dukunda bitatu. Icya mbere, dukunda icyubahiro. Umugabo najya ataha, ujye umwicaza mu ntebe yiguriye, uzane amazi ashushe akandagiremo, ukuremo inkweto akandagiremo. Icyo gihe umugabo aranezererwa, agakuramo ikofi atijyanira mu cyumba, ugakuramo ayo ushaka. Dukunda icyubahiro. Icya kabiri, abagabo dukunda gufungura. Uzamenye inda y'umugabo, atazamena akajya kurya iwabo kandi wahiye amaso uteka. Icya gatatu, abagabo dukunda uburiri. Nawe uri mukuru, aho uzahitwa rero. Icyo abagabo twanga ni kimwe rero, twanga umuntu uduteza rubanda. Ntuzagendane umugabo. Irene, umuryango wa Antoine ndagira ngo bongere bashime umukazana wazanye mu muryango, nibagushimire. Igihembo ngiye gusabira uyu mukazana ndakinyuza kuri Irene. Ngiye kuguhigisha umuhigo hano, niba uri wese urazamura ikiganza, abari hano bagukomera amashyi. Uyu mukobwa ageze mu muryango nta matora ari hafi aha ngaha. Twatoye abajyanama b'uturere, dutora ba meya, nta matora ari hafi. Ndagira ngo ngusabe unyemerere, wemerere hano ko iri joro ugomba kurara umukuye muri rubanda, ukamwicaza mu ntebe y'inteko ishinga amategeko. Niba uri wese uzamura ikiganza gukomera amashyi. Niba uri wese zamura ikiganza nawe, reka bimushime ko zamura rwose, bagushimire, kizamure cyane bagukomere amashyi. Hanyuma wongere umufate ukuboko mugeze mu byicaro byiza. Umwanya w'impano tuwucukiriza aha ngaha, mubyeyi.